ibyaha n'ibihano byerekeye imirimo ibujijwe ku mwana. Umukoresha ku giti cye ukoresha umwana umwe mu mirimo ibujijwe ku mwana ivugwa mu ngingo ya gatandatu y'iri tegeko rigenga umurimo mu Rwanda, imirimo ihungabanya imiterere y'umubiri w'umwana, imirimo ikorerwa munsi y'ubutaka, munsi y'amazi kandi harehare cyane hafunganye, imirimo ikoreshwa imashini n'ibindi bikoresho bishobora kugira ingaruka mbi cyangwa isaba guterura, kwikorera umutwaro uremereye, imirimo ikorerwa ahantu hari ubushyuhe, ubukonje, urusaku, ibitigita n'ibindi byangiza ubuzima bw'umwana, imirimo ikorwa amasaha menshi mu ijoro cyangwa ikorerwa ahantu hafunganye aba akoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka itanu n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 500 ariko atarenze miliyoni 5 cyangwa kimwe muri ibyo bihano. Iyo uwakoze icyaha kivugwa mu gika cya mbere cy'iyi ngingo ari sosiyete, ikigo, imiryango n'amashyirahamwe bya leta cyangwa by'abigenga ahanishwa gusa ihazabu ivugwa mu gika cya mbere cy'iyi ngingo yikuba inshuro ebyiri.